rekera aho ngaho ahantu tujye gutereta njyewe ariko cyambere nambere abayimbwa igutinya imbwa ngo nigira kureba rose mwana ahantu nimba hari yimbwa ukaba uri kunjyana kandi ni inyuma ubwo ni inyirira biragenda utemana umuntu w'umugabo atinya imbwa akose mwana usiko nawe ahubwo ugiye kwisimbura ugiye kuba imbwa ya kabiri umuntu w'umugabo atinya imbwa mwana umva yemeze mu mutima wawe wumve ko tugiye imbwa ntakira gutwara mwana akose mwana uri kumbwira ngo natinya imbwa nataye tinyute mu rugo naniyo twatunze none ngiye nyibona guca nirukanga ejo ndari uyu mwana iramushishimura none kuki nataye tinya mwana ubwo ngiye nimugiye kunjyanayo umbwira nisubire inyuma ngi nigendere ukora cyatekereza ko imbwa yakwiye umuntu w'umugabo bari ngo tugere ngewe ubwo nisubiriyo mbona utangiye kwirukanga bigenze amani yo simbwe ivuze sha mwana nagarimbwa tugende mwana ni inkoko mwana ivuze Ni wawaza ni basi ni wawahi. Ubwo kujya wagiye ndeza atagana we atagana ubu bwatsi ni gutonde ntabwo we ubu sinko bimeze itonde uranani abana bawe baranyobeye none nawe uranyobeye n'ukwigura kunywa n'iguri kugaburira inka njyanye ubu si ibintu nsabivamo genda uranyobeye rwose ndasha ngwino shahu nyana yanje humura n'amacumu yarukwikiragaho ndakomera guringeri ngwino mbubure byaye ruganira mbonye umuriro nimbagare ku ishyamba rugina kubangurira biruta kwicara gusa byagwirije umushumba guhanagura no guhindura urumva wanjye ziracumitisha amatwi amahembeza yagize ibitari mu nkuba zizana tongwe zirabangwa imvuyi iyi ni inka yanjye ntabwo ari iyacu kuko ntukiyahirira ariko ntako mba ntagize turi yawe niyo ntako mba ntagize uyu ni umurinzi w'urugo uyu ni umurinzi w'urugo rwanjye nta kimwe gusa uze umureba tugere uteka ariko utungutu simburi buryaho ntabwo uryaho twaje kubasura iwanyu se bari nabahari ese ni mwebwe mwazanye no kudusura none se tutaza ahangaha kubasura nanga umuharani muri abakobwa wowe ngo papa kabasanga nawe ni ibintu ubwo reka nigeze mwaje kwenda iki shimbo bireze sha shimbo bireze izo nsore zaje kwenda ikasha nta bana bagiraga ahangaha mwaje kwenda simwana none waje kwenda iki simwana ngaro wanzanye ahangaha jyeuzana wambwiye uti ngo tuzanga none utangiye kubyitakara none ubwo ngo utajya tugenza utemana waje utinya imbwa none wahatinyuwe jyeuzana se ngurusha ubwenge arebwo umuntu no kwigwaza aha nisoza rakurishira gusha mutangiye gusubiranwamo mutinya imbwa acha gaho ni musobanure ibyabaza nangize ngo mu rugo barampamagaye baguhamagara se ngo ufite akazi ngiye kubasigira ibishimbo mutonore mukanya ndabaha n'amadomora muje kuzana amazi ariko sinabasigira urunge twambwiye ngo tuje ahangaha guteta twaje gutonora ibishyimbo
ukawutereta baguhe inyuma ukishima. Nta kibazo noneho nimba ibyo twajemo ukaba utangiye kuzana ibindi ntareke. Abantu bamwe batinya imbwa ngo nimuvanga mu gihe. Mugabo nkanjye utinya imbwa reka njye ntabwo nyitinya. Ntabwo nyitinya. Ntabwo uyitinya? Reka nkubwire mwana njye nitinyira imbwa reka nigenda itaza no kunyirira mu kandi kanya. Uragiye se? Iyo usigaye ntabwo utinya imbwa. Njye ntabwo nyitinya cyane. Utayitinya wewe ni umukiri ufite imbwa igize iki? ufite ubukana. Uko zambwa zitukana twasikingu. Bambwiye ngo dutahe ndanze. Noneho Kamili ndi umurambo.